twongeye kubaramutsa amahoro y'Imana, imigisha, urukundo rw'umwami wacu Yesu Kristo nibibane namwe nshuti zacu bakundwa bene data. Turizera ko mumeze neza, mukomeye, Imana ibazigamye, izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Turagarutse rero mu kiganiro ibanga ry'ubutsinzi. Nafashe umwanya ndimo ndasenga, ndi nkomeza gusengera uyu mwaka, ndimo ndagusengera. Imana impa message yawe, Imana ima ubutumwa bwawe uyu munsi nibwo nkuzaniye. Ni ijambo riturutse ku mutima w'Imana, nagusabye urihe agaciro nturisuzugure, kuko ni ijambo rigiye kugukorera. Igitabo cy'Itangiriro 26 umurongo wa 12 haravuze ngo Isaka biba muri icyo gihugu muri uwo mwaka yeza ibiruta inshuro 100, Uwiteka amuha umugisha. Uwo mugabo aba umukire, agenda arushaho ageza aho yabereye umukire cyane. Nari ndimo senga, ndimo ndagusengera, mbaza Imana, nkomeza gusengera uyu mwaka, nkomeza kwinginga Imana. Imana irambwira ngo gahunda ifite kuri wowe ni ukugira ngo iguhe ubukire. Muri bimwe bigiye gutuma uba wamarwa umubabaro wo mu mutima n'ubukire burimo. Ko Imana yatubwiye ko ijambo ry'uyu mwaka ni ukuvurwa ibikomere. Ijambo ry'uyu mwaka ni kuba wavurwa ibikomere, hanyuma umutima wawe ukabamo amahoro, umutima wawe ukavurwamo ibyo bikomere, ibyo watewe n'ubuzima, ibyo watewe n'amateka, ibyo watewe n'ubukene. Uraza kuba wavurwa ibyo bikomere muri uyu mwaka. Muri bimwe bigiye gutuma wavurwa ibi bikomere harimo n'umugisha Imana igiye kuguha. Imana yambwiye ngo ninze nkubwire usohora imbuto. Imana yemeye ko usohora imbuto yawe. Imana yambwiye ngo uko iyo mbuto kose ingana kose uyisohore. Imana igiye kuba yaha umugisha iyi mbuto yawe. Iyi mbuto iraza kuba yagwira, iraza kuba yagwizwa n'Imana, kugira ngo iguhindukire ubukire, iguhindukire ikuzamura, iguhindukire ubutunzi. Imana irashaka guha umugisha imbuto wasohoye. Imana yambwiye ngo ninze nkubwire utinyuke, usohore iyo mbuto yawe uyibibe. We kongera gutsinya, we kuvuga ngo ninyibiba irahomba, we kuvuga ngo ninyibiba ntabwo izomera, we kuvuga ngo ninyibiba ngo bizogenda gute. Imana irashaka ko usohora iyo mbuto. Uri umukobwa, uri umumama, uri umusore, uri umupapa, sohora iyo mbuto. Imana irashaka kuyigwiza kuko ariko wayisohoye. Reka kuvuga ngo ninyisohora irahomba, ninyisohora nizomera, ninyisohora nizokunguka. Oya, sohora iyo mbuto. Imana irashaka ko ihezagira ibikorwa by'amaboko yawe. Bimwe bigiye kuba byakuvura umubabaro wo mu mutima, nuko haraza kuba harimo no gutinyuka kwawe ibikorwa byawe ugiye kuba wakora. Kuko Imana iraza guhera ku ntambwe zawe. Imana iraza guhera ku guhaguruka kwawe. Imana iraza guhera kuri decision yawe wafashe, hanyuma ugatinyuka ugasohora iyo mbuto. Imana iraza kuba yahera kuri ibyo ngibyo. Reka nkubwire, ntabwo Imana iraza kuba yagusanga wicaye nta kintu uri kurakora ngo noneho ngo Imana iguhindure ubukire gutyo gusa. Oya, ntabwo ubukire bupfa kuba bwaza, ahubwo ubukire buza kuko umuntu yahagurutse akabuharanira, akabushaka, akaburwanira, akabukorera. Ubukire buraza kuba bwaza ku buzima bwawe. Kuko Imana irashaka kuguha ubukire, ariko noneho ubukire buri hejuru y'ubundi bukire. Ni ukuvuga ngo ubukire cyane. Iyo Imana ishaka kugira ngo ube umukire, noneho birenga ubukire ube umukire cyane, ibigira ngo nawe uhindure abandi abakire.
ibigira ngo nawe ufate abari hasi yawe ubazamure, ube wabafata amaboko. Imana irashaka kuba yaguha izo mbaraga zo kuba wagira abantu uzamura, kugira ngo nawe ubahindurire ubuzima biturutse ku kutinyuka kwawe, ugasohora iyo mbuto kwawe. Bibiliya iravuga ngo nuko Isaka asohora imbuto. Yasohoye imbuto yirengagije ko yakayirya, ariko aravuga oya, iyi si yo kurya nonaha, ahubwo iyi ni yo kubiba. Asohora imbuto arayibiba. Nshuti y'umusaraba, dore ikintu kirimo kirakwica cyane, nuko wowe Imana iguha imbuto yo kubiba, ariko ntumenye ko ari yo kubiba uhawe, ahubwo ugahita uyirya. Abantu benshi bariko bararya imbuto. Ntabwo ari igihe cyo kurya imbuto. Banza abanyabwenge bamenya ko imbuto bazirya ari uko zamaze kubyara. Ntibamenya ko imbuto ubundi ntiribwa. Imbuto ntiribwa, ubundi haribwa ibyo wimbuye, haribwa umusaruro. Ntabwo ushobora kurya imbuto, ahubwo imbuto urayibiba, noneho ukazategereza ibyo uzasarura muri ya mbuto, noneho ukaza kuba wafata bimwe mu byo wasaruye ukarya mu byo waba wungutse. Imana irashaka rero ko uyu munsi, uyu mwaka, guhera iyi tariki utangira guca ubwenge. Ntabwo ari igihe cyo kurya imbuto, ni igihe cyo kubiba imbuto. Iki ni igihe cyo kubiba imbuto, kuko Imana irashaka kuba yaza guha umugisha izo mbuto zikaba nyinshi, zikagwira. Noneho zamara kuba zagwira, ukaza kuba watangira rero kuba warya mu musaruro w'ibyo wungutse. Imana yambwiye ngo nkubwire usohora imbuto ubibe, kuko Imana yemeye gutanga umugisha muri ibyo bikorwa by'amaboko yawe. Reka izi mbuto tuzigereranya n'igishoro, kuko igishoro icyo ari cyo cyose cyakuzamura. Nigishaka kiba ari gito, ariko uze kuba watinyuka igishoro cyawe ugishore, igishoro cyawe ugitangize ukibibe, uraza kuba watangira kuba wahabwa inyungu. Reka nkubwire, iri jambo ntabwo rireba wowe uvuga ngo uri umurokore, ntabwo rireba wowe uvuga ngo uri umukristo, ntabwo rireba wowe uvuga ngo, rirareba umuntu wese. Reka nkubwire, uri umukristo rirakureba, wowe utari umukristo iri jambo rirakureba. Niba ushaka umugisha uturuka ku Mana, biragusaba kuba wakura amaboko mu mufuka uyu mwaka, ugasohora imbuto zawe, ugatangira kuzibiba. Imana irashaka kuba yaguha umugisha biturutse mu gutinyuka kwawe, biturutse mu gufata ingingo kwawe, ugahaguruka kwawe. Imana irashaka kuba yaguha umugisha. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Ndagira ngo dusenga n'Imana yo mu ijuru. Imana yambwiye ngo irashaka kuguha umugisha, irashaka kukugira umukire, irashaka kukugira icyo bita umugwizatunga. Umugwizatunga, uraza kuba waba umugwizatunga, uraza kuba watungishwa n'Imana, ariko biturutse mu gutinyuka kwawe, biturutse mu kuba wasohora imbuto kwawe ukazibiba. Ikibazo rero cyabayeho, abantu benshi bagiye bahabwa imbuto n'Imana, ariko imbuto barazirya. Ntabwo imbuto ziribwa, ahubwo imbuto zirabibwa. Imbuto zirabibwa maze zikabyara, noneho abantu bakarya ibyo basaruye muri za mbuto. Imana yashaka guha umugisha ibikorwa by'amaboko yawe. Sohora imbuto yawe ubibe muri uyu mwaka, kuko niwaza kuba usohoye imbuto yawe uri kurabiba. Reka nkwereke, iyo umubibyi ageze mu gihe cyo gusarura araseka. Bibiliya yarambwiye ngo ababiba barira bazokwimbura baseka, ababiba barira bazosarura baseka. Niyo ngo iyo umuntu ari kubiba ntabwo aba anezerewe, kuko umubibyi abiba ananashonje, umubibyi abiba yiziritse umukanda, ariko iyo asarura aseka, kuko aba ageze mu byeze. Haleluya! Iki rero Imana ishaka kugira ngo iki gihe usohore imbuto yawe ubibe. Uraza kuba usarura urimo uraseka, uraza kubiba utanezerewe, ariko uraza kuba usarura urimo uraseka. Iki ni igihe cyo gusohora imbuto yawe ukabiba. Bibiliya ngo nuko Isaka biba muri uwo mwaka, kandi uwo mwaka nyine asarura. Ngo asarura byinshi, ngo maze uwo mugabo aba umukire cyane. Dore icyo Imana ishaka gukora kuri wowe, irashaka kuba umukire.
unkurikiye uri Burundi, Imana irashaka kuba umukire. Unkurikiye uri mu Rwanda, Imana ishaka kuba umukire. Uri Uganda, uri muri Kenya, uri igihugu cyose uherereyemo muri Afurika, uri Burayi, uri muri Aziya, uri muri Amerika, uri muri Canada, uri muri Australia, ahantu hose uherereye, Imana irashaka usohora imbuto yawe. Erega kubiba birashoboka. Erega kubiba birashoboka. Sohora imbuto yawe, Imana irashaka kuguha ubukire. Ngiyi message. Nimba wakiriye message, Imana ikumpera umugisha. Narivuze nimba yakiriye, Imana iguha umugisha. Sohora imbuto yawe. Shalom shalom.